Uko bakura ibyo biga muri za kaminuza bakabishyira mu ngiro mu buryo bwo kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima bishamitse no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe, nibyo bamwe mu banyeshuri biga muri za kaminuza zo mu Rwanda bavuga ko bigiye ku kuba basuye ikigo gikora ubushakashatsi ku by'ingagi, Ellen DeGeneres, giherereye mu murenge wa Kinigi ho mu karere ka Musanze. Byiza cyane, kuko urahagera ukumva wagezeyo. Bishobora gukurura n'abandi bantu, ukagira amatsiko ko mbibonye hano mu mashusho, kuko iriya ni museum, nkanjye ubwanjye byanteye amatsiko yo kuzajya kwigira kwite. So cya kigo rero kirafasha umuntu kumva se njyewe kuriya yakoze biriya, ndavuga njyewe n'iki nakora nk'umujene kugira nanjye ngire, niba yarase conserva ingagi, njye nta kindi kintu kiri mu marembera ushobora gutanga umusanzu mu kukibungabunga. So byankururiye ko nanashishikariza abandi gutanga ingufu mu kurengera ibidukikije. Icyo nabonyeho ni uko again, nanone ndagaruka kuri tekinoloji. Nabonye uburyo ki ushobora gusura ingagi ukamera nk'aho uhibereye, kandi uri kuri ofisi, ariko bikamera nk'aho wasuye ingagi muri kumwe. Ni ikoranabuhanga ryiza kandi rifasha abakerarugendo gusura ingagi batarinze kurira imisozi ngo bayigereho, batanayangiza, kuko uko tuzisura niko tuzishyira indwara zigiye zitandukanye, twinteractinga nazo, tuzibangamira aho ziba mu cyanya cyazo. Ariko iyo turi hariya tukabasha kuzisura tutazigezeho, bizifasha nazo ubwazo kwiconservinga. Uku gufasha abakiri ku ntebe y'ishuri kuko baba babonesha amaso yabo ko gushyira mu bikorwa ibyo biga bishoboka, nibyo batinyurwamo n'umuryango We Do Green. Emmanuel Sindikubwabo ni umuyobozi w'uyu muryango. Twahise urugendo shuri rw'ubumenyi. Kiriya kigo gikora ubushakashatsi mu bijyanye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, cyane by'umwihariko ingagi. Icyo bizabafasha ni ukumenya ingamba za leta zihari zo kurengera urusobe rw'ibinyabuzima zihurira he no kurengera ingagi n'ibikorwa, ndetse ese abaturage baturiye parike cyangwa se abakerarugendo bagira n'ihe sano n'inyamaswa, cyangwa se izo nyamaswa ziriho ubuzima bwazo n'imibereho yazo yifashe ite mu bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe. Muri rusange, urubyiruko 50 ruturutse mu makaminuza agiye atandukanye nirwo rwasuye iki kigo gikora ubushakashatsi ku by'ingagi, mu rwego rwo kubereka ko gushyira mu bikorwa ibyo biga bishoboka. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.